ushatse uwo nyito bakanda kuko abajama benshi ndabakanga ababyeyi bashaka kundara bibagije ko ndara imihanda abatineja banyita umwana kuko na kintu mvugana n'inda ku gahigo keci k'ibiceri kugira ngo nanjye ngi uwo muceri nge munayijemo ndumupeti naramenya kunywa nako gapeti aho nyuze bakanyita toto nanjye nkasuwa abana batoto iyi life mbamo ni movie numfata neza ndakugira inshuti na mpamvu yo gusari insisi idashaka yikomikoza ku buriri don't worry maniga wakandara shaka gukora izina iri zina ni gapfa kuzima vasimba erega zirakoma zirakoma zikura na koma n'abasiripinze nabo bagakoma dushimire popo small wazanye dure tukaba dukoma jojo yes nonge kuguha ikaze wowe amaze kwagura umuryango mugari wa Kigali 500 TV gahunda ni yayindi rero amahoro umugisha bituruka kuri nyagasani nonge ndabikwifuriza nge uva kuri mikoro za Kigali 500 TV nkibisanzwe of course ndi Hassan nyawe murabizi rero umunsi ku munsi mbagezaho ibyiza byinshi kandi bitandukanye ni nayo mpamvu uyu munsi rero mbafite umutumirwa w'umwana muto cyane akaba rero muri gahunda murabizi iyo ntumiye abana batoya nta kindi mba ngiye kubagezaho ahubwo ni byiza ngiye bangiye kubagezaho n'abana bato rero baba bafite impano murabizi ko impano tugomba kuzigaragaza z'abana b'abanyarwanda aho zaba ziri hose naho mu byaro tuzahagera ahari hose upfa kuba ufite impano iyo ariyo yose tuzayigaragaza umunsi ku munsi rero uyu mwana tujye gutanya nawe twibwira yibwira n'abakurikiye kamera za Kigali 500 TV bitese mwana Niso. Umeze neza? Eh ibintu ni kuru kabisa. Amazina yawe. Amazina yanjye ni niyo nsenga ali. Ariko amazina y'ubuhanzi ni Wakanda. Ni Wakanda. Wakanda. Wakanda kabisa. Wakanda hanyuma Wakanda uririmba iyihe njyana. Ari trapish. Na afro. Afro. Eh. Byose urabifite. Kabisa mbimanukamo neza cyane. Ubu tujye guhera kuzi? Ubu twahereye kuri trap ariko ubu tugiye kugenda nyine muri afro tukabanza tukaye kwagereka tubanze rero none twumve neza niba birimo neza twagiye kuri afro nabwo nitaga kungendo nakoraga iyo yatahaga naramuherekezaga sinumvaga ko yamemukira Ibyo yankoreraga ntabwo nari kumukeka numvaga yuko ngo ndi rukondi kumba umwana yishakira mani arashaka yuko ngutwa abandi nyuma akansiga ehe numvaga yuko ngo ndi rukondi kumba umwana yishakira mani arashaka yuko ngutwa abandi nyuma akansiga ehe ni benshi bambwiraga yuko bebe uzambeshya Nigira bamenya nkabereka ko bitande baha nibeci bambwiraga yuko bebe uzambeshya Nigira bamenya nkabereka ko bitande baha erega urambeshya numvaga kutambeshya utambeshya wow umvaga ko atakubeshya iyo ndirimbo wayikoze biturutse kuki wari ubikwiye kuki Den nyina ari umusisi twakundanye akazaza nzana ibintu bya wakiwaki nkamubonana n'abandi bahungu n'icyo ariko naramukundaga bya atari tu nyuma rero nza kubimenya nyine bitewe n'agahinda nari ndimo nibwo nafashe icyemezo cyo kugira ngo mpange iyo ndirimbo ufite imyaka ingahe mfite imyaka 19 ufite indirimbo zingahe kugeza ubu mfite indirimbo zigera muri eshanu hari nimwe urashyira hanze na nimwe nari nashyira hanze kuko nyine habaye ikibazo cy'amafaranga ariko ubu tubonye n'umuntu nyine udutera inkunga n'iki wazamuka muri muzika nyine buriya rero kugira ngo ubone umuntu ugutera inkunga nuko hari icyo ukora ukanakigaragaza ko ufite umushinga nyawo kugira ngo agufashe twagiye rero ku ndirimbo zawe tugiye gutangira ku ndirimbo zawe kugira ngo n'abandi bari bubyumve neza bakumva ko nyine ushoboye kabisa twagiye noneho ngo urukundo mfite ni rwinshi bebi ganyegera dukine muvi nagukunze benshi batabizi don't worry nyegera umako gakizi dore turi ku isi mu ijoro nza kugira misi
urwo nkunda andaluzi sweetie ganda kugana kabi sweetie na teresa abasisi benshi na numwe nigeze nkunda cyane he nari narigize uwa danje iby'urukundo narakatiye dale he nyemerera urare service ndayikora neza cyane he nyemerera urare service ndayikore kunezeze umutima wanjye uradunda bimbi kuko buri munsi ndakurota birenze uhora uvuga yuko urenze nyemerera nkurisha ikinyenga mu ndege uratetera mu ndege maze wigishe gutwara indege maze nkwigishe kugenda dede wenda uraza kwemera ukehe Wow. Ubwo rero watugiye ko uririmba mu njyana zitandukanye Afrobeat na trap. Tugiye kureba rero muri trap. Hanyuma ubwo abadukurikiye baraza kumenya ngo aho ubasha ni hehe, ahumva ari sawa ni hehe, hanyuma ari aho uzakomeza. Siko bimeze? Kumve noneho tugiye kujya muri trap neza. Twinjiremo. Twagiye rero. Ushatse wanyita wakanda kuko abajama benshi ndabakanga ababyeyi bashaka kundara bibagije kundara imihanda abatineja banyita umwana kuko na kintu mvugana n'inda kugahigo keci k'ibiceri kugira ngo nanyinge uwo muceri nge munayijemo ndumupeti naramenya kunywa nakugapeti aho nyuze bakanyita toto nanye nkasura abana batoto iyi life mbamo ni movie numfata neza ndakugira inshuti na mpamvu yo gusarinsi sidashaka yikomwe koza kuburiri Don't worry, maniga wakandara shaka gukora izina. Iri zina nigapfa kuzima vasimbaha erega zirakoma. Zirakoma zikura na kuma n'abasiripinze nabo bagakoma. Dushimire popo smo wazanye delay tukaba dukoma. Listen peace musaza kuko wazanye ibintu binakoma kabisa. Hari ikindi kiturikiye cyangwa zarangiye zashize wallahi mbabikiye byinshi biracyariyo biracyari hanyuma urumva umuziki wawe ufite gahunda yo kukomeza mbere cyane uriga ndiga ugahagana hehe nigagana uruguru ariko ubu ngiye kwimukira hano kwa batista niho ngiye kuzaza niga aho wigaga hitwaga nk'iki GS Mwurire ya mbere GS Mwurire ya mbere no niho rero nk'ahantu wigaga barasanzwe bakuzi ko ibi bintu bibasha cyangwa n'ibyo byo guteka imitwe kabisa barabizi ubundi zina wakandi ukigera ukavuga kabisa bahita bamukwereka hanyuma rero niba koko kugira ngo twumve izina wakandi akantu kamwe tugiye no gusorezaho hanyuma ugakubita abo bantu bose mwiga ku kigo kimwe ndetse naho ugiye kujya mu ngo ujye guhindurira bazumve ko ari wakanda siko bimeze Buri giyumbera mushya bigatuma nsubika imishinga abajyama nk'abo nk'abakwepa kugira ngo duhuze wahinduye byinshi muri njyewe nyemerera amazuze tubane ndakubera star kumwe wa danje baby prison no bigira ibintu bya danje abajama bafite agashiha nibibazo ukuntu wakundanye nini gitafite ipinda baby prison mvuga yuko nkunda ndebe ko natuza nizere ko urukundo ruzaramba hanyuma mbere yuko dusoza niki wabwira abakunzi ba wakanda cyangwa se abari buze kubona iki kiganiro ewan basabye yuko nyine muzika nyarwanda mwashyiramo imbaraga kabisa kuko usanga ku cyaro hari abana bafite impano byatari kandi mubateze imbere kabisa kuko muzika nyarwanda ndaburimo kwaguka byatari mufasha w'abana kabisa bareye yuko nabo babikurikirana wakanda uramutse ugize amahirwe yo kushyira indirimbo yawe bwa mbere hanze nihe ndirimbo waheraho nahera ku ndirimbo yanjye yitwa wakanda kabisa ongera imushakano gato hano nako tunabasezera neza turi kubasezera ushatse wanyita wakanda kuko abajama benshi ndabakanga ababyeyi bashaka kunda bibagije kundara imihanda abatineja banyita umwana kuko na kintu mvugana n'inda kugahiko keci k'ibiceri kugira ngo nanyinge uwo muceri nge munayijemo ndumupeti naramenya kunywa nakugapeti aho nyuze bakanyita toto nanye nkasura abana batoto iyi life mbamo ni movie numfata neza ndakugira inshuti na mpamvu
impamvu yo gusara insisi idashaka yuko mwikoza ku buriri. Wa. Wakanda rero ngira ngo nta kindi wakongera. Hari kindi ufite gahunda yo kongeraho? Sha, ikini nyine uzazo nshaka wese twazaza duhurira Fibi. Kabisa tukavugana kuri Fibi. Bakuri Fibi rero bakwitande izina nubundi ni Wakanda. Wakanda. Yes, reka mbashimire rero ngira ngo mwamubonye umwana Wakanda, niba hari icyo yakubwiye cyangwa se hari icyo umva mu byo yakoze, twandikire muri comment hasi cyane ubitubwire, kanwe ukande like, turabona ko wamukunze cyane. Reka nkushimire rero rero niwe wahisemo gukanda subscribe kuri Kigali 105 TV. Niba utarakanda subscribe ubikore none aha kugira ngo turusheho kwagura umujyango mugari wa Kigali 105 TV. Murabizi gahunda ni yayindi, ndabakunda cyane. Ciao.